ikaze kuri half time by ikaze kuri channel yacu mumaze kumenyera tubagezaho amakuru y'imikino atandukanye nkuko mubibona ahani kuri stade ya Kigali Nyamirambo aho ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi iri kwitoreza yitegura umukino wishiraniro niko nabivuga umukino uzayihuza n'ikipe ya Cape Verde mu gushaka itike y'igikombe cy'Afrika itike yo kwitabira igikombe cy'Afrika rero akaba azakinwa umukino wa gatatu mu itsinda ndetse n'uwa kane uzatanga igisobanuro gikomeye kandi imikino yombi Amavubi akaba azayikina acakirana na Cape Verde ku itariki 16 ugushyingo 2020 ndetse na nyuma yaho imikino ikazakomeza rero muri aba bakinnyi bari murimo murabona batangiye imyitozo n'abakinnyi biganjemo abari kuri waiting list abakinnyi bari kuri waiting list barenze abakinnyi 10 kuri aba bakinnyi rero bari kuri waiting list hariho abakinnyi batatu bane batari mu Rwanda harimo babiri mvuye kuri Emery na Iranzi Jean Claude bakina hanze y'u Rwanda bakarebe batararekurwa n'amakipe yabo ariko Chuti Inosa akaba akinira ape akaba ari mu bakinnyi umutoza Adil yanze kurekura kimwe na Dani Usengimana mu bakinnyi rero bari mu mwiherero w'ikipe ya APFC ariko mu bakinnyi barimo baragaragara muri aba bakinnyi Mashami Vincent ari gutoza bari kuri waiting list ari kubitabajwe kugira ngo bafashe bagenzi babo imyitozo Usengimana Foste akaba abarizwa nawe muri iri tsinda riri mu mwiherero w'ikipe y'igihugu y'umupira w'amaguru Amavubi Stade Kwe Felix wa AS Kigali Iradukunda Eric Radu akaba ari mu mwiherero Iradukunda Bertrand na Karisa Rashid bakaba bari mu mwiherero w'ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi itegura gucikana na Cape Verde abandi bakinnyi bari muri uno mwiherero harimo Nsabimana Aimable wa Police FC na Chuti na Tuizenimana Onesme nawe uri mu mwiherero muri aba bakinnyi bari mu mwiherero uko bari kuri waiting list aba ngamaze kubabwira bakaba barimo barafasha imyitozo abakinnyi bakurikira abantu bakinnyi barimo barabafasha imyitozo bari kuri list ubundi gomba kuzatoranywamo abakinnyi 2023 cyangwa 2020 bagomba kujya mu gihugu cya Cape Verde arimo Sugira Ernest Sibomana Patrick yabivuze Oze na Mico Juste bakaba bo baramaze kugera mu mwiherero abandi mu bakinnyi bakina hagati abone yamaze kubwira niba rutahizamu harimo Nshuti Dominic Savior ba n'undi mukinnyi Twizerimana Martin Fabrice abo bakaba ari abakinnyi bakina hagati mu kibuga bakaba barabashije kugera mu mwiherero ubwo ni abakinnyi batatu hakaba hasigaye abandi bakinnyi bageze muri ku 10 abakinnyi bageze ku 10 bataragera mu mwiherero mu bakinnyi bakina hagati ariko biganjemo abakinnyi bo ku mugabane w'Uburayi harimo n'abakinnyi bakina hirya mu bihugu by'abaturanyi abakinnyi bakina bugarira rero mu bakinnyi 10 bahamagawe akaba mu bamaze kugera mu mwiherero rero hari abakinnyi batandatu muri abo bakinnyi bamaze kugera mu mwiherero harimo Rutanga Eric Rugiro Elive Bayisenge Emery na Rusheshangoga Michel cyangwa Mikayari uyu nguyu rero bakaba baramaze kugera mu mwiherero bakaba barimo barafashwa n'abantu bakinnyi bari kuri waiting list bitabajwe kugira ngo bafashe bagenzi babo mu mwiherero ndetse no kwitoza kugira ngo imyitozo igende neza abazamu cyangwa abanyezamu bamaze kugera mu ikipe y'igihugu ni batatu Kimenyi Yves Kwizera Olivier Ndayishimiye Eric Bakame ariko bidasubirwaho abangaba akaba aribo bazavamo babiri bazajya mu gihugu cya Cape Verde kuko umwe muri bagomba kuzasigara akagenda abazamu abanyezamu babiri Rwabugiri Ndayisenga Omar akaba atarabasha kugera mu mwiherero aho umutoza Adir yavuze yuko azamurekura hamwe n'abandi bakinnyi azaba yohereje igihe nikigera habura ibyumweru bibiri kugira ngo ikipe y'igihugu yerekeze hakurya yikukirwa ezajya kubucakira na Cape Verde ikipe rero y'Amavubi irimo iritegura ndetse ikomeje imyitozo ariko yiteguye n'abandi bakinnyi barimo Bakagere Medi Tuyisenge Jacques Kevin Monepa kutaragira mu Rwanda
gusa Muhadjiri akaba ari mu bakinnyi barimo baritozanya n'abangaba bitegura kuzajya muri Cap Vert. Ariko iyi ni imyitozo ikomeje gukorwa umunsi ku munsi, hakorwa umwitozo ndetse abakinnyi bagataha bakaruhuka ndetse bakongera bakagaruka. Imyitozo ikaba imaze kurimbanya igeze kure. Umutoza Mashami Vincent avuga yuko nta kibazo na kimwe gihari, ndetse nubwo akomeje guhangana n'ikibazo cy'ibiro abantu basore bashobora kuba baragize, kuko bamwe bagiye biyongera ibiro, bamwe bagenda babyibuha. Bimwe mu bibazo umutoza Mashami Vincent ari kugenda ahangana nabyo mu gihe agitegereje yuko abakinnyi bagaruka muri gahunda y'abahozemo bahatana cyangwa ibiro bikagabanyuka, kugira ngo byibuze bagende bari smart n'ibindi bitandukanye byinshi. Gusa umutoza avuga yuko ibi byose tutarwana nabyo muri ino minsi mike isigaye ngo bibe bitanze umusaruro kuko ukenewe. Gusa igishoboka cyose azagikora kugira ngo gahunda bitegura ari ukuzabona intsinzi. Uganiye na buri mukinnyi usanga yuko gahunda batekereza ibiri mu mutima, ibiri mu biganiro hagati yabo ari ugushaka intsinzi mu mikino yombi ya Cap Vert. Yabara ari umukino bazakirirwamo na Cap Vert ndetse n'umukino bazayakira inama mu Rwanda. Icyo bifuza ni ukuzahatana ndetse no gutsinda iyi kipe kugira ngo bayikure amanota 6 bibahe icyizere cyo kuzakomeza. Dore yuko n'aba gatatu Cap Vert ariko abangaba bakaba ari abanyuma mu itsinda. Ikipe y'igihugu Amavubi bishaka kuzabona byibuze amanota 6 ikabasha kugenda isatira izindi kipe ziyiri imbere zagiye zitsinda imikino yabanje. Reka mbifuriza ibihe byiza, rero mbabwire ngo mukore subscribe. Ngewe nitwa Halftime akadomo rwa, rero niho nsanga ubundi amakuru y'imikino tukayasangira 5 kuri 5. Cha kuri uyu munsi wa kabiri nta byinshi wavuga ko byari byagerwaho, kuko umusaruro w'amezi 7 ntabwo wabonera mu minsi 2. Ngira ngo rero icyo dukora ni ugukomeza gukoresha abasore, ariko ikigaragara ni uko batameze nabi cyane, ariko urumva ko bari bamaze igihe bakora ku giti cyabo badakora nka ekipi cyangwa se badakora ibintu bifite igihe bigomba gutangira n'igihe bigomba kurangirira, mbese ibintu biri dirije. Navuga ko rero aricyo kibazo cyonyine bahuye nacyo, kuko urabona harimo abongereye ibiro, harimo abataragaruka neza mu rwego rwo gushaka endurance. Nayo munsi ubona iminsi yose tumaze dukora turi kuri elements za fitness, kugira ngo turebe imbaraga z'umubiri wabo, turebe resistance bafite. Ngira ngo rero kugeza kuri uyu munsi ntago navuga byinshi ko bameze, ariko nanone turacyakomeza gukora, turacyafite iminsi ngira ngo tuzagenda tureba evolution yabo umunsi ku wundi. Icyizere kirahari, ni nayo mpamvu natwe tubabwira ko bagerageje kwirwana, bagerageje gukora ibishoboka byose, nubwo bose twari mu bihe bitoroshye, ariko urabona ko hari abakomeje gukora seriously, ariko hari n'abakoze ubona ko nta objectif. Ngira ngo rero ibyo byose birasaba ko tukomeza kubakoresha kugira ngo bagere aho bagenzi babo bageze. Gusa muri rusange baratanga icyizere, kandi urabona ko ntabwo ari ugutangirira kuri zero. Ngira ngo hari ibyo bafite nibyo tugomba guheraho kugira ngo tugire ibyo tubongera, basubire mu bihe byabo bahozemo. Nta mbogamizi zihari, kuko uvugiye kuvuga ngo imbogamizi ubwo wahera no kubaturuka hanze y'igihugu, kuko bafite amategeko mpuzamahanga agenga abakinnyi bakina hanze y'ibihugu byabo. Ngira ngo rero ntarirarenga, ntabwo twavuga ko byacitse aka kanya kuko n'abakinnyi ba APR dufite cyo kimwe nabo hanze, ariko bose bafite igihe bazazira muri camp ya Kivu National. Ngira ngo rero nta kibazo na kimwe gihari, abahari barimo barakora neza, abaperi barimo barakora neza, kandi n'abari hanze y'igihugu bari mu mashampiyona. Ngira ngo turabikurikirana bameze neza. Ngira ngo rero turahanahana amakuru, kandi kugeza muri aka kanya byose bihagaze ko bigomba kuba bimeze.